Ndabasuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, abakurikiye ijambo ry'Imana muri kano kanya, mu kiganiro Saveur Divine. Amahoro y'Imana abe muri mwe. Tukaba turi kuganira ku mutwe w'amagambo ugira uti amasezerano y'Imana. Uyu munsi muri kumwe na mwene so Rukundo Vincent. Dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'Itangiriro, igice cyaho cya 37 umurongo wa 5 kugera ku murongo wa 11. Yosefu arota inzozi azirotorera bene se barushaho kumwanga. Arababwira ati, ndabinginze nimwumva inzozi narose, ngo twahambiraga imiba mu murima, umuba wanjye urahagarara urema, iyanyu miba ikikiza uwanjye iwikubita imbere. Bene se baramubaza bati, ni ukuri wowe uzaba umwami wacu? Ni ukuri wowe uzadutwara? Izo nzozi ze n'ayo magambo ye bituma barushaho kumwanga. Yongera kurota izindi nzozi azirotorera bene se ati, nongeye kurota izindi nzozi, ngo izuba n'ukwezi n'inyenyeri 11 binyikubise imbere. Azirotorera bene se na bene se, se aramucyaha, aramubaza ati, izo nzozi n'inzozi ki? Ni ukuri jye na nyoko na bene so tuzaza twikubite hasi imbere yawe? Bene se bamugirira ishyari, ariko se ajya yibuka ayo magambo. Imana idufashe cyane. Mbese isezerano ni iki? Ni ikintu umuntu yiyemeza gukora agikoreye undi cyangwa abandi. Ubundi mu isezerano habamo ikintu cyo kwiyemeza. Reka dufate urugero rwo mu buzima busanzwe. Hari nk'amasezerano akorwa hagati y'abashakanye mu madini amwe n'amwe, mu gihe cyo gushyingirwa imbere y'Imana, hakaba n'indahiro rwose barahira. Hari nk'aho bagira bati, tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa se Kristo Yesu agarutse kujyana itorero rye. Urwo ni urugero rw'isezerano. Rero nk'uko abantu bagira ibyo basezeranya abandi, Imana nayo ijya iha abayizera amasezerano, ari nayo turimo kuganiraho muri kano kanya. Imana ihabwa icyubahiro. Gusa amasezerano y'abantu hari aho atandukaniye n'ay'Imana. Umuntu ashobora kugusezeranya ikintu akagikora, cyangwa se ntagikore kikamunanira. Hari n'igihe kiba kitamunaniye akisubiraho, hari n'ikintu yakwemereye kuzagukorera, kuko nyine umuntu arahinduka. Ariko Imana iyo isezeranyije irasohoza. Izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Imana ishimwe cyane. Twasomye mu gitabo cy'Itangiriro, igice cya 37 umurongo wa 5 kugera ku wa 11. Yosefu uyuvugwamo hano ni mwene Yakobo. Yakobo akaba yaravaga inda imwe n'uwitwa Esawu. Abo bombi uko ari babiri, Yakobo na Esawu, bakaba bavuka kuri Isaka. Isaka ni wa wundi wavutse kuri Aburahamu na Sara, umwe babyaye bakuze, nabwo biturutse kuko ari Imana yari yabasezeranije kuzabaha umwana. Nubwo Sara yari yaracuze atakijya mu mihango y'abagore, akuze rwose yumva nawe bidashoboka, na Aburahamu ashaje, ariko Imana irabikora ibaha uwo mwana w'umuhungu ari we Isaka. Yosefu rero akaba nk'uko twabyumvise mu magambo twasomye, yaraherewe amasezerano n'Imana mu nzozi, imuhishurira ko azakomera ndetse akaruta bene se, kugeza igihe n'abo mu muryango we bazikubita imbere ye bakamwubaha, akazagirira agaciro imbere yabo. Imana ishimwe cyane. Mwibuke ko twasomye ko yarose ari kumwe n'abavandimwe be barimo bahambira imiba, ngo hanyuma bari mu murima, umuba we urahagarara urema, iy'abandi ikikiza uwe iwikubita imbere. Byavugaga ngo azabaruta, azabayobora, azaba mukuru muri bo. Nyuma ngo yongera kurota izuba n'ukwezi ndetse n'inyenyeri 11 bimwikubise imbere. Bivuga noneho ngo se na nyina ndetse n'abavandimwe be nabo azaba umunyacyubahiro imbere yabo. Ko bavukaga ari 12, urumva izo nyenyeri 11
ni abavandimwe be bari basigaye we avuyemo. Byatumye rero ibyo abavandimwe be bamugirira ishyari, barushaho kumwanga. Imana idufashe cyane kandi turinde rwose kugirira abandi ishyari mu gihe babonye ibyiza, kuko ishyari rinakurura urwango. Iyo ukomeje gusoma icyo gice cya 37 ugakomeza ukageza ku gice cya 45, ubona neza ingorane Yosefu yahuye nazo, ariko bikarangira iby'Imana yamusezeranyije mu nzozi bisohoye, izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Abavandimwe be bagiye inama ngo bamwice. Havamo uwitwa Rubeni ati ahubwo tumujugunye mu rwobo, nuko bamujugunyamo. Nyuma habaho kugurishwa kugeza igihe yahererekanijwe agurishwa n'abantu bamuhereza abandi, akagera ku witwa Potifari. Aho rero noneho muka Potifari, umugore wa Potifari, yaje gushaka ko baryamana kuko yabonaga ari umusore mwiza ngo w'igikundiro. Yosefu kubwo kubaha Imana aranga. Kubera kwanga kuryamana na muka Potifari, uwo muka Potifari amuhimbira ko yashatse kumufata ku ngufu, bimukururira gushyirwa mu nzu y'imbohe. Ariko Imana ishimwe yuko iyo ufite isezerano ry'Imana ukanyura no mu bikomeye no mu ngorane, Imana aho naho igendana nawe. Imana ishimwe cyane. Aho mu nzu y'imbohe, impano y'Imana yo kurota no kurotora inzozi yakomeje kuba kuri we, kubera kwa kurotora cyangwa se gusobanurira inzozi abo bari kumwe mu nzu y'imbohe, kandi bikajya biba nk'uko yabisobanuye bigasohora. Ayo makuru yageze n'ibwami, mu gihe Farawo umwami wa Egiputa yari yabuze umusobanurira inzozi yarose, batumyeho Yosefu arazisobanura neza rwose. Bituma Yosefu yegurirwa n'umwami wa Egiputa, igihugu cya Egiputa cyose. Reka dusome ibyo bigaragara mu Itangiriro igice cya 41 umurongo wa 37 kugera ku wa 43. Reka tuhasome. Iyo nama inezeza Farawo n'abagaragu be bose. Farawo abaza abagaragu be ati, tuzabona hehe umuntu umeze nk'uyu uri mu mwuka w'Imana? Farawo abwira Yosefu ati, kuko Imana ikweretse ibyo byose, nta wundi munyabwenge w'umuhanga muhwanye. Nguhaye gutwara urugo rwanjye, kandi abantu banjye bose bazumvira icyo utegetse. Imana ishimwe. Ku ntebe yanjye y'ubwami yonyine nzagusumba. Farawo abwira Yosefu ati, dore nkweguriye igihugu cya Egiputa cyose. Farawo yiyambura impeta iriho ikimenyetso yo ku rutoki rwe, ayambika Yosefu ku rutoki, amwambika imyenda y'ibitare byiza, amwambika n'umukufi w'izahabu mu ijosi, amugendeshereza mu igare rikurikira irye, bakajya bamurangana bati ni mu mupfukamire. Nuko amwegurira igihugu cya Egiputa cyose. Imana ihabwa icyubahiro. Amasezerano y'Imana abizera tuyabonera ahantu hatandukanye. Tuvugemo nka hatatu. Ahambere mu ijambo ry'Imana muri Bibiliya. Urugero, nko mu Byahishuwe igice cya 3 umurongo wa 5 harimo isezerano rikomeye rya twese rivuga ngo unesha niwe uzambikwa imyenda yera, kandi sinzahanagura na hato izina rye mu gitabo cy'ubugingo. Haleluya. Ahubwo nzaturira izina rye imbere ya Data n'imbere y'abamarayika. Imana ihabwa icyubahiro cyane. Aha kabiri, binyuze mu kanwa k'abahanuzi. Ariko ikibazo kiriho nuko muri iki gihe hari igihe abantu bahanura bavuga ko hari ibyo babwiwe n'Imana atari ukuri, ahubwo ari ibyo bo bibwiye. Ni igihe kigoye, ni ibihe biruhije, ariko ubuhanuzi nyakuri buturutse ku Mana burasohora. Aha gatatu twavuga mu nzozi. Imana ishobora kuvuganiramo nawe nk'uko byagendekeye Yosefu. Imana ishimwe. Iby'Imana ivuganye n'umuntu rero uyizera irabisohoza. Icyo usabwa ni uguhagarara neza mu mwanya wawe ukagenda uko Imana ishaka. Uwiteka abaho umugisha kubwo gutega amatwi ijambo ry'Imana, mu izina rya Yesu Kristo. Amen.